Brothers and sisters, we welcome you again and we say hi to everyone. Bene data, twongeye kubaramutsa mu izina rya Yesu. We thank the Lord for this moment of reaching out to you again. Dushimishijwe n'uyu mwanya wo kongera kuvuga imbere yanyu kandi. We come to you having two messages today. Tubazaniye noneho ubutumwa bubiri uyu munsi. First, we want to give you some report of what the Lord is doing among us and through you. Icyambere ni ukubabwira iby'Imana iri gukora kandi bakoresheje. Secondly, we want also to inform you what we are planning ahead in the future so that anyone who wants to contribute to this work that we are doing knows what to do and where to intervene. Icyakabiri ni ukubabwira ibyo turi guteganya gukora kugira ngo uwumva wese umwuka wera muhase kugira ngo dufatanye muri ibyo bikorwa aze tugendane tubifatanye. In this short following video, you are going to see what you have done when you contributed to help people who were in need during this COVID-19 in Gisenyi, Rwanda. Muri iyi video ugiye kureba tugiye kubereka ubwitange bwa bamwe muri mwebwe mwakoze mufasha abanyarwanda bamwe bari bo muri province ya Gisenyi muri iki gihe cya COVID-19. We contributed with $1,000 to those people who were vulnerable. Most of them were widows and single mothers. We help them to give them food and some home necessities. How was this Family Life Ministry twohereje igihumbi cy'amadolari muri abo bantu bagura ibyo kurya, bagura bahabwa n'ibikoresho bimwe byo mu nzu bari babuze. Without taking long, see what they said. Tudatinze urareba ibyo bavuze. Ubwo rero OPFR uharanira gufasha umugore kuva mu bukene, niyo ntumbero ifite. Ariko kugira ngo tutangize uwo mushinga, hari abana benshi bababaye, ba nyina basiga ku mbuga bakajya gupagasa muri Congo, bagasiga babatereye. Twabonye kawunga, twabonye isabune, twabonye ibishyimbo, mana nta kutagize n'ibyishimo byatwishe. Umubyeyi wacu ahabwa icyubahiro kandi azahoreho. Ni gushimira umuryango wa PFR waradufashije, twaburaga aho dusiga abana ngo tujye gushaka ibirayi. Noneho umubyeyi aratoroza ku nzira, dufatira abana neza, tukajya tubasigaho bakabaha igikoma. Noneho ubwo abana bavuye ku mirire mibi babaye abana beza. Urero ntacyo tubuze rwose, igikoma turakibona ku gihe. Twabonye isabune, twabonye kawunga, twabonye ibishyimbo, mbese ubu neza neza ni byinshi. Ubu turi gushimira Imana ko turarya, nicyo turi gushimira. Secondly, the reason of reaching out to you again is to tell you that there are a lot of things to do and there are a lot of activities that you can be involved in to make this ministry grow and move forward. Icya kabiri ni ukubabwira icyo twakora kandi dufatanyije nawe kugira ngo dufashe umurimo w'Imana muri iyi ministry kugenda utera imbere kandi ukura. As you have seen, we started preaching the gospel of hope for families, for youth, for couples online each Saturday. Nk'uko mwabibonye, twatangiye kwigisha ku nyigisho zerekeranye n'ibyiringiro mu muryango, ku babyeyi, ku rubyiruko, ku bana, buri wa gatandatu. Many people are witnessing that are being built and helped in their personal life. Kandi tugenda tubona ubuhamya bw'abantu benshi batubwira ko bibafasha kandi bibubaka kandi ubugingo bwabo bugenda buhinduka
kubwo umurimo w'Imana dukora buri wa gatandatu. You may contribute to this ministry by helping spreading the message around the world. Ushobora gufasha nawe rero muri uyu murimo icyo tugusaba no kwiyamvura uruvinga muri uyu murimo wivuga butumwa ukwirakwiza ubutumwa hirya no hino ku bandi. Doors are open if you have a specific message related to the family that you wish to pass. Please let us know. We will be happy to have a conversation with you and make sure that the message reaches out to the public. Ikindi twababwira ni uko imiryango ikinguye kuri buri wese. Niba wumva hari icyo Umwuka Wera ashyize ku mutima wawe kandi hari icyo Imana iri kugusaba kubwira imiryango, karibu uze tubiganeho, tubivuganeho, hanyuma ukore umurimo w'Imana abantu bumva icyo Imana ibashakaho igukoresheje. I don't know if you knew that, but we have a Bible reading program every day here in Oasis Family Life Ministry. Sinzi niba ubizi cyangwa ukibyibuka ko dufite gahunda yo gusoma Bibiliya buri munsi muri uyu muryango wa Oasis Family Life Ministry. If you are interested, this is a WhatsApp number. You can text me and we can put you on the group and send you the program of reading the Bible. People are being blessed by reading the Bible every single day. Kuba bishaka mwakohereza ubutumwa bugufi kuri WhatsApp kuri iyi nimero, hanyuma uyu niba mushaka kwinjira muri iyo group y'abasoma Bibiliya bakaboherereza amashapitre mwajya musoma ya Bibiliya ya buri munsi buri munsi. We are praying that God can provide a solution to this COVID-19 pandemic, so that you can meet again, socialize, and also have events, conferences, meetings, visits, as you had planned before. Turasenga kugira ngo Uwiteka amare kandi akureho iki cyorezo cya COVID, ahari twongere duterane, twongere twishimane, twongere tube hamwe amaso ku maso physically. That's why we want to connect with you online via Zoom to pray and to fellowship where social gatherings are not possible. Niyo mpamvu muri iki gihe twumva twifuza gutangira gahunda yo kuba twahurira kuri Zoom, aho dushobora gusenga na turebana ubwo guhura ku mibiri bitaratangira kuba cyane. We will send you an invite very shortly, telling you the time and also the link to access those meetings. Tuzaboherereza link vuba cyangwa se igihe n'umunsi twazahuriraho dusenga kuri Zoom online. Also, we need people to assist in the prayer, because we know that we cannot do this ministry without praying. Kandi turifuza yuko mwakwitabira ibyo bihe by'amasengesho, kubera ko ntabwo dushobora gukora ministry tudasenga. We need to pray for people to be free. We need to pray for the breakthrough of the problem that people are facing. Turifuza gusenga kugira ngo abantu bakire, bakire ibikomere, abantu babone gutabarwa, ibibazo abantu bari guhura nabyo babone ubutabazi buturutse ku Mana. Our mission here at Oasis Family Life Ministry, ndongera kubibutsa ko misiyo yacu muri Oasis Family Life Ministry is to bring hope to the hopeless, no kushyira ibyiringiro mu batakaje ibyiringiro, is to support those who are feeling weak, no gushyigikira abantu bari kumva bamaze gucika intege, is to build godly families, no kubaka umuryango Imana ishima, is to be husbands and women of God. Intego yacu ni ukuba abamama n'abapapa bashimwa n'Imana. And also prepare the generation to come to
to be a generation that fear and serve God. No kubaka abantu bejo hazaza batinya kandi bakubaha Imana. God bless you. Mani baho mugisha. We still think about you and pray for you. Turabatekereza kandi turabasengera. And also we long to partner with you in this ministry. Kandi turatekereza ko turi kumwe muri iyi ministry. God bless you. Imani baho mugisha. Amen.